Yes, check one. Umuntu. Umuntu ni mubaya sana, umuntu kwambura ubumuntu akaguhindura ikintu cyangwa inyamaswa. Akakwambika icyasha bikarangira guhejeje ishyanga. Umuntu ugushyamiranye n'abo mwasangiraga. Ibaza umuntu musangira byose mudasize n'isaso. Akazagusumbura atitaye ko mufitanye isano. Umuntu ni mubaya sana kweri. Umuntu ukwiye akakwimariramo nta kwimena kimwe, akemera akavunika amezi 9 ari mu kababaro, ariko nyuma yo kubyara umwana akamuniga cyangwa akamujugunya. Umva uwo muntu ariko. Umuntu ni hatari. Umuntu muhura mu gahuza akagusezeranya no kuzagurwa imisozi 1000, ariko ntibukeye kabiri mumaze kubana akakwima nayo indagara. Uyu muntu ndiho mvuga nanjye sinzi uko ateye. Umuntu ukugabira mu kadiha, ugakura ubwatsi mukabyina, ariko bwacya kabiri akaguha rubanda bakakota. Tinya umuntu ukwaka ideni ari kurira, ukarimuha kubera impuhwe, wajya kumwishyuza akagutuka akakumvisha uburyo ki nta kigenda cyawe. Ibaza umuntu rero kuva akiri muto, ukamutetesha ukamuha byose uko wifite, ariko yamara gusoreka agatangira kunaga ijosi no kurishinga, agasuzugura kakarusha inyamanza mu masaka. Uwo muntu ni twe, ahabwa agaciro kakiyaka kose. Uyu muntu ushaka Imana iha abana, ntimuhe ibintu yarangiza akajya gushaka Satani ngo ayihe abana imuhe ibintu. Tekereza umuntu wanga umuntu, nawe akageza aho yiyanga, akanafata umwanzuro wo kwiya ku buzima atihaye. Ngaho ibaza uwo muntu umeze utyo. Mana, ahubwo urihangana.